hano hari ku munsi w'ejo ndagira ngo wumve ibyari biri kubera mu nteko za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo nze noneho duhite twinjira ku biri kuba muri kano kanya aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarayizigabye ibitero bihambaye cyane kuri kino gihugu cya Iran ndetse ibitero bya twakita ngo ni igitero cya 11 ariko ku munsi w'ejo menya ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo Amerika ivuga ngo iri kurwanya Iran hagati yabo ubwabo ndagira ngo wumve ukuntu mu nteko uko byari byifashe. Hari amwe mu magambo bamwe mu basenateri n'abandi bayobozi by'umwihariko ababarizwa mu ishyaka ry'abademokrate n'abandi bari muri iyi nteko bari guhata uwo twakita ngo ni secretary w'intambara cyangwa se ministre w'ingabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika PTX secretary w'intambara ngira ngo niwe mubona nyine asohora ibintu by'intambara niwe Donald Trump avuga ati niwe wambwiye ati intambara ibintu byose bizashoboka wagiye ubona ko Donald Trump yagiye bimushyiraho cyane ibijyanye n'intambara. Yarari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari gusaba ko budget y'intambara za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari igeze kuri tiriyari wundi nyine cyangwa se trillion imwe y'amadolari. None PKS yari kuvuga ngo turagira ngo inteko itwemerere musinye budget y'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ive kuri trillion imwe ibe trillion imwe n'igice, mbega ubwo ibe tiriyari imwe na miliyari 500 nibyo yaraje gusaba. Hano abasenateri ejo bamuhasi ibibazo bikomeye cyane ati ni gute muhaguruka we n'ubuyobozi bwawe bwa Donald Trump mukaza kudusaba ngo twongere budget y'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bongereho mbega miliyari 500. Atayo ni amafaranga menshi cyane muri kudusaba we na Donald Trump kandi mutubwira ko intambara mu magambo yanyu muhora mutubwira ko intambara mwayitsinze. Ati muri kudusaba amafaranga menshi cyane mu gihe aya mafaranga yakabaye yifashishwa cyangwa se tugifite ibibazo mu byerekeranye n'ubuvuzi, uburezi, gutuza abaturage. Ibintu biragoye kubona abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika babona ubuvuzi kuri make, babasha kubona amazu baturamo, babasha kubona iby'ingenzi byose bakereye uburezi mu gihe ayo mafaranga mwebwe na Donald Trump muri kudusaba ngo tuyashore mu ntambara kugira ngo yubake igihugu cyacu ndani. Ibyo nibyo byari ibibazo byari bihari. Ati ni gute buno ubuyobozi bwa Donald Trump bufata umwanzuro nk'uyu nguyu bukaza no kudefanda mu nteko mu gihe muri kutubwira tubaha amafaranga abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika no kugaburira imiryango yabo biri kubagora, ariko ngo tubaha amafaranga mujye kurasa Iran, mukora amabombe murase Iran. Ibaze abasenateri ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngira ngo mwumva ko yari yabashije kubavugiramo ababwira ko ayo mafaranga no kugira ngo turwanye umwanzi no mu bihe bizaza ndetse turinde n'umutekano n'ibisekuru by'abanyamerika bizaza nyuma bitewe n'uko tuzaba twahashije uriya mwanzi ari we Iran kugira ngo dutunge ibitwaro byakiri kugira ngo datunga ibitwaro byakiri gusa. Uyu musenateri ndetse n'abandi basenateri mu magambo bagiye bagarukaho bahata ibibazo uyu PTX bagiye bagaruka ku kintu kivuga ngo ikibazo cyanyu ntabwo tukemera ibyo mutubwira. Ubwo bavugaga BTX ndetse n'ubuyobozi bwa Donald Trump bati ibyo mutubwira ntabwo tukibyumva ngo tubisobanukirwe. Ati muri kudusaba miliyari zindi zigera kuri 500 ngo tuzongere ku ngengo z'imari z'igisirikare cya Amerika mu gihe mu mezi mu mwaka ushize ubwo hari 2025. Ati umwaka ushize Donald Trump yagabye ibitero kuri Iran araza aratubwira ngo igisirikare cya Iran naho bakoreraga intwaro za kirimbuzi twabirimbuye burundu, ntabwo Iran izongera gukoza imitwe yayo ku bitwaro cyangwa se ku byerekeranye n'intwaro za kirimbuzi. Hashize amezi 8 ubwo ni mu kwa kabiri mu mwaka turimo n'ubundi tariki 28 ubwo ino ntambara yatangiraga murongera muratubwira ngo Iran ngo harabura gatoya ngo ikore intwaro za kirimbuzi kandi hari yashize amezi 8 gusa mutubwiye ngo mwarabarashe ngo intwaro zabo za kirimbuzi murazirimbuye. Ati ibyo mutubwira rero n'ubuyobozi bwa Donald Trump ntitujya tubasha kubisobanukirwa. Ibi bintu ngira ngo nsubwa mbere ntabwo ari bwo bwa mbere bivuze ngo iyi ntambara iri kuba abanyamerika ubwabo mu nteko ubwabo bari gusubiranamo. Igice kinini cy'inteko ntabwo cyishyigikiye intambara nta nubwo basobanukirwa amagambo avugwa na Donald Trump n'ubuyobozi bwe. Buza bukababwira ngo igisirikare cya Iran twakirimbuye mu gitondo bukaza ngo muduha amafaranga tugura intwaro tujye kurasa Iran, abantu mwarimbuye igisirikare cyabo. Ati nimba mu mwaka wa 2025 mwarohereje ibitwaro bikajya guturitsa ahakorerwa intwaro za kirimbuzi cyangwa se hatunganyirizwaga imbaraga za nuclear muri Iran, ejo bundi mukaba mutubwira ngo Trump akatubwira ngo impamvu mwatangije intambara muri Iran ngo nuko haburaga ibyumweru 2 kugira ngo Iran bitunze intwaro za kirimbuzi. Biratuyobera izo ntwaro mwarazirimbuye ntimwazirimbuye ubundi bihagazeho iby'intambara ntago baba byumva. Ndagira ngo umva ayo magambo n'ubundi bakomeje guhata uyu PTX
bakomeje kumata amagambo bageze aravuga ngo nibyo koko hari ahatunganyirizwaga intwaro z'iki gihugu cya Iran cyangwa se ahatunganyirizwaga nuclear ngo twaraturikije, ariko ngo bakomeje gufata umwanzuro wo gukomeza gutunganya ibyerekeranye n'intwaro za kirimbuzi, ngo niyo mpamvu iyi ntambara yongeye kubura umutwe. Uyu musenateri cyangwa se abandi basenateri bari bahari ndaje kugenda bashyiramo babazaga ibibazo byenda kumera kimwe. Abandi basenateri bakabaza episode bakabaza ati nimba muvuga ngo mu magambo yanyu mudutangarize, ejo bundi mwadutangarije ko ngo igisirikare cya leta ya Iran mwakirimbuye hafi ya cyose, aho batunganyirizaga cyangwa se aho bakoreraga Misiri ngo mwaraharashe mwaraharimbuye. Ayo ni amagambo atangazwa na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Buri gihe arabyuka akavuga ati igisirikare twakirimbuye burundu. Trump nawe munoza ku mbuga nkoranyambaga akavuga ngo igisirikare kirwanira mu mazi cya Iran twakirimbuye burundu, amato yabo n'igisirikare kirwanira mu mazi twarakirimbuye. Ati igisirikare kirwanira mu kirere cyose twarakirimbuye, twagiciye imbaraga cyo muri Iran. Ati twarabirangije neza, twarazirimbuye burundu. Ati igisirikare cya Iran muri aka kanya nta mbaraga n'ubushobozi bafite bwo kuba bakirwanaho cyangwa se bagira umuntu n'umwe bahangana nabo. Uyu musenateri akabaza ati niba ibyo muvuga ari ukuri, ni gute ejo bundi twabonye ibitero biza bigaturitsa ibirindiro byacu by'abanyamerika biri muri Jordani, ndetse abasirikare bacu b'abanyamerika bakasiga ubuzima, kandi raporo zatangwaga n'umukuru w'igihugu baratubwiraga ngo Iran mwarayirimbuye igisirikare cyose ngo nta bushobozi kigisigaranye. Nyuma mukanarenzaho mukanatubwira ngo tubahe amafaranga musubire mujye kurwana intambara, kandi mwaratubwiraga ngo intambara mwarayirangije, nabo mu Rwanda nabo nta mbaraga bagifite. Namwe ngira ngo murabyumva aha intambara ibihagaze. Kuza munembuka ukavuga ngo cya gisirikare cyararimbuye burundu, mu gitondo mukavuga ngo mwampaye amafaranga nkajya kurwana na cya gisirikare. Barakubaza bati urarwana n'abarangiye burundu se? Mu yandi magambo, amatora aragaragaza ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu basa nkaho bacyumva iby'intambara arenga 13% gusa. Abandi bose hafi za 80% by'abanyamerika ntago basobanukiye iby'intambara, ntibayemera. Inteko ntibyumve by'intambara Donald Trump arimo, bati iyi ntambara Donald Trump ari kujyamo we na Iran ntago tuyashyigikiye, nta nubwo dukeneye gutanga n'amafaranga kugira ngo iyi ntambara ikomeze. Iyo bakubariye umubare w'amafaranga amaze gukoreshwa bakubwira ko miliyari zirenga 30 z'idolari zimaze gushorwa muri iyi ntambara Amerika yo kurwana na Iran. Ibyo bikababaza abanyamerika ko bavuga ngo ni gute amafaranga nk'ayo ngayo ari kujyanwa kurasa, noneho ibintu bitanasobanutse, mutatwereka umupangu ku intambara muzayivamo, uburyo muri gutsindamo ntabyo turi kubona. Ibyo bintu mbega icyo turi kurwanira ntago tukizi, iyo ntambara ntituzi impamvu yayo. Ugasanga abanyamerika bari kwamagana ino ntambara, ndetse bigatesha agaciro ndetse bikambura igikundiro no gushyigikirwa perezida zunze ubumwe za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abo ni bakubwira ko intambara kugira ngo irwane neza nuko abaturage b'igihugu, kuko abayobozi nibo baba bakorera, babanza kumva impamvu igihugu kiri mu ntambara n'impamvu ifatika, abaturage bakayishyigikira. Ibyo nibyo bituma umuyobozi agumana igikundiro, kuko intambara bari kurwana ibisobanutse, n'abakora iyo ntambara bari kumvikana ndetse bari kumvukana ndetse n'agaciro kayo. Ariko muri aka kanya abanyamerika ntibari kubyumva. Ngira ngo muri kumva ko n'abayobozi ubwabo bari gusubiranamo mu gihe intambara ikirimbanije. Gusa mu ijoro ryakeye harimo uduce tugiye dukomeye cyane dufite muri iyi video. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye kugarura ibitero bikomeye cyane kuri Iran. Iri ni ijoro rya 11 ry'ibitero bikomeye cyane. Amerika yongeye gutangaza ko barashe ku bushobozi bw'igisirikare kirwanira mu mazi cya Iran, ibyo bakoreshaga barwanira mu mazi, ndetse ngo banarashe ku nganda zitunganya amadroni cyangwa se ahabikwa amadroni n'ahabikwa amadroni muri Iran. Umujyi wa Tabriz wongeye kwatakwa mu ijoro ryashize. Muri Thailand harayavuga ubuduha ndetse n'ubwirinzi bw'ikirere bugaragara ko buri kurekurwa kugira ngo babone ko bahangana n'ibitwaro byari biri koherezwa mu kirere. Ndetse muri iki gihugu cya Iran harashwe bikomeye cyane. Iyi ni Iran yamaze gutangaza nanone andi magambo akomeye cyane. Itangazo bakomeje kuvuga ko ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo zamaze kubakorera cyangwa se ibyo ziri kubakorera nabyo ngo ari byo noneho bagiye gukomeza gukora ku bindi bihugu baturanye, cyangwa se ubundi ari inyungu zose bifite inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bavugaga ku bijyanye no kurasa ku bikorwa by'abaturage. Iran yamaze kuvuga ko ibikorwa remezo bigomba kongera guhorerwa ibikorwa remezo. Amerika iri kubashinja ko bari kuza bakarasa ku bijyanye n'ibikorwa by'abaturage. Noneho Iran yo ikuza rero ikagaba ibitero
ku bikorwa by'ubucuruzi by'abanyamerika biherereye muri kano karere. Ngira ngo twarabibonye umusibe ejo nibwo iki gihugu cya Iran cyari cyarashe noneho kuri data center ya Amazon. Urumva nyine n'ibikorwa by'abacuruzi biri muri kano karere, by'ubucuruzi by'abanyamerika biri muri kano karere. Ni nk'urugero rwa mbere bari batanze bavuga bati Amerika yihaye ibintu, kandi koko ibyo Iran ivuga nibyo biranagaragara, n'ibimenyetso birahari. Amerika iri kurasa ku bikorwa by'abaturage by'abasivile, bakarasa imihanda, bakarasa amazu, ibikorwa by'ubucuruzi. Ati ibyo ngibyo nibyo turi bukore. Ariko noneho Amerika nigira ibikorwa byo kurasa, hari imisozi bimuremo, hari imisozi Iran yimuriyemo ibitwaro bya nucleaire byabo, aho babyimuriye. Amerika yavuze ko izaharasa, ariko Iran yavuze ngo nimuramuka muharashe iyi ntambara twe nk'abanya-Iran turayizamura tuyigeze ku rwego mutigeze mutekereza ko yageraho. Niyo magambo batangaje ku buryo isi yose yiteguye kureba urwo rwego Iran iri bugezeho intambara ku isi yose n'uruwe. Abarebera hafi biri gukorwa na Iran bari kugaragaza ko mbese uburyo Iran irimo iravuga, uburyo irimo izana iri guhanganamo n'abahutis, iri kugaragaza ko ubutegetsi bwabo ibintu bikomeje kuba hatari, ndetse bikomeje gukomera. Umuyoboro bashobora guhita bawufunga, ngo kuko iyi ntambara Iran ishaka ko iyi ntambara iba nini igakwirakwira hirya no hino, cyane cyane bakoranye n'abahutis ndetse n'indi mitwe bagenda bakorana bakagenda barasa hirya no hino. Iyi ntambara mbese ikaba nini. Ibi nibyo bari gukora kugira ngo bahe gasopo Amerika, bavuga bati ibyo turi gukora nimwe muri kubitera.